Mushya, kora subscribe, comment, share. Utari comment ntubona ari ngombwa, share kugira ngo ikiganiro kigere ku bantu benshi. Uyu munsi rero tugiye kwigana uburyo wakoresha, wakora, wafungura muri telefone yawe ufite. Si application downloading, ahubwo ni unyura muri setting, telefone yawe ikajya igenda yiruka ikanyaruka, ukavuga uti cyaze kabisa. Hari igihe uba ufite telefone yawe ikaba igenda gake, ikagenda gake, ukumva nyine bari kugustress, ukumva ntabwo ari fresh tu. Ariko uyu munsi tugiye kurebera hamwe application wa, sorry, uburyo wasetinga telefone yawe ikagenda yiruka. Nk'uko bisanzwe, turazana muri application yacu yitwa setting, turazamura tuze dushake setting ibisanzwe. Setting ngiyi nayigezeho. Nimara kuyigeraho ndayikandaho. Ubu buryo mu mapipo ni bwiza cyane. Nimara kuyikandaho, noneho wowe ufite telefone, ushobora kuba ufite iPhone cyangwa se telefone, sinzi iyo waba ufite yose, ushobora kuza ukandikamo build number. Wamara kwandikamo build number cyangwa se ukanyura muri ubu buryo ngiye kunyuramo, urakomeza ukazamuka, ukaza ugakirika hano handitse ngo, aha handitse ngo system. Wamara gukora kuri system ukahakanda, wamara kugera kuri system wahakanze, ukazamuka, ukaza kuri ijambo ryanditse ngo about phone. Wagera ku ijambo rya about phone ukari kandigire kugira ngo muze kuribona neza. Iri urangije uhita urikandaho. Wamara kuripuresinga, ukaza ukongera ukaza kuri iri jambo ryitwa build number. Iri wajya kuri build number nayo ugira ute? Iyo uyikirikaho inshuro irenze imwe, urakomeza ugakanda OK. Murabona hano bahise bagira bate? Bahise badusaba gushyiramo password. Password badusabye nta yindi, ni password yo muri telefone yacu. Ngiye, password yanjye ni iyi ngiyi, niyo password yanjye, ndayandikamo. Nimara kuyandikamo nemeza OK. Kariya telefone tutigeze mu ryebye. Iyo twashakaga rero, turasubira inyuma twebwe. Nibimara kugenda kuriya, twashaka kugira ngo tubone iri jambo ryitwa developer option. Nitugera kuri developer option, kutari kuhabona neza, ndahashyira akamenyetso, ni iri ngiri. Wagera kuri developer option ukayikandaho. Wamara kuyikandaho rero, dore byakunze hashi. Sasa rero ugeze ahantu, my friend, wirinda gukirika ahantu ubonye. Aho ngiye kubereka niho nawe uza gukirika. Uraza ugasikororinga, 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 ugasikororinga. Okay, ugahita ugera hano ngiye guca uturongo ahangaha. Nawe aha hantu, aha aka kantu niko ngiye guhindura sisiteme, n'aka ngaka n'aka ngaka. Nawe niko uraza kugira ute kubigenza. Ndaza kuri ka kantu akambere nkakirikeho. Nimara kugakirikaho, hano kuri animation of, njye ndaza nkandi kuri animation scale 5, ndahitamo kuri 5. Nawe niho uraza guhitamo kuri 5. Nzi kuri aka ka kabiri nako nzi nkakirikeho, nako ndahitamo kuri 5. Nze no kuri aka ka gatatu nkirikeho, nako ndahitamo kuri 5. Ni ukuvuga rero ikintu nabasobanuriye, uramutse urengeje hano gutya, telefone wawe ugiye gutuma nyine igiye gukora isaragurika, yirukanka cyane ku byo urengeje urugero. Ariko mu rugero rwiza ni ahangaha kuri 5, ariho uhitamo. Telefone yawe itazagira ikibazo, ukaza uvuga ngo nyaboneka ibintu watwigishije wabitwigishije nabi kandi ariwe wabiteye. Ok, nizere ko ubibonye. Sinzi niba mwarebye telefone yanjye, ubundi igenda gake ku buryo nyine bukabije, igenda gake cyane, ariko ubu ngubu aho bigeze ni ugukurika ku kintu rimwe igahita imenya ibyo igahita ibikura yirukanka, icyo ushaka cyose ikakikuzanira yihuta. Mbese nicyo iyi application igufasha. Ok, nizere ko rero wabikoze fresh, iki kiganiro nizere ko cyakugendekeye neza. Sasa rero, ku bantu turi kwigana gukoresha kuri iyi application iyi ngiyi ndi kubigisha gukoresha, ari nayo nanjye nkoresha iyi, ejo nzabaha akandi gace. Video narayikoze, nyuma naje kubona ko hirya yaje gupfa, ntabwo yabaye fresh. Ejo ndabaha agace ka kabiri kayo. Ewana, nawe kabisa niba uri mu content.